iyo nitegereje urukundo abantu bakunda imodoka mpita mvuga ntikibaye ruriya rukundo twarukundaga imibiri yacu agenda yigengesereye yumva ko nta kantu gakorogoshora ariko uyu mubiri ugira ikibazo akinyaga hariya hirya muri farumasi mu gihe imodoka yo ahita ashaka umukanishi si umukanishi uwo ari we wese ni umukanishi w'umuhanga amavuta y'imodoka ikinamba ni ibintu yitondera ariko uyu mubiri n'ibyo turya ibisukari ibivuta dushyiramo ndagira ngo nkwibutse ko roho nzima itura mu mubiri muzima uko ujya gukoresha controle tekinike y'imodoka yawe ugiyebuka ko uyu mubiri nta mupolisi ugira ujya nawe kwa muganga ukoreshe controle medicale y'uyu mubiri wawe umuryango urimo indwara buri uradindira umuryango umuntu atameze neza yaba umwana yaba umugore ibyishimo biragabanuka mu buryo bw'iterambere mu by'ubukungu ndetse no ku rukundo hagati ya ba bantu batangije umuryango ndavuga umugore n'umugabo ndagira ngo uyu munsi wa none tuganire ku buryo butandukanye dushobora gukumira indwara mu miryango yacu kuko umubiri utameze neza umubiri ubabaye umubiri urembye roho iwuvamo ikigendera nuko tugatandukana n'imiryango yacu mu buryo bugaragarira amaso twiyiteho rero two gukunda ibyo dutunze kuruta iki gikoresho cy'ibanze dufite kitubashisha kugera kuri biriya byose twitware dute ngo two kurwara indwara ziterwa n'iki inshuti zo kubaho tebotoke abavandimwe bacu ese ubundi wagize ngo sinumvise byose uhise ubivugira rimwe ukabura bisoje ntabwo biba byoroshye gusa reka tubirambure ngewe buriya sinari nzi kuri n'umusizi uravuga ngo atwarwa nkagenda nkumva ibintu uri kuvuga mpita mbibona nabyitegereje buriya yego mpita mbibona nk'ishusho ariko nk'ikibazo wari ubajije kugisubiza mu buryo bwiza ni ukwifashisha ingero nk'izo wari uvuze nanjye ndemeranwa nawe ko dufata ibintu dutunze amafaranga tukabiha agaciro kurusha twebwe ubwacu kandi ari twe gikoresho kizima kibishaka nibyo ntabwo ujya wiyibuka nanjye sinjya niyibuka ku rwego ruhagije kandi twebwe nta polisi bagira gusaba icyangombwa ngo mbese wakoresheje controle medicale umuha ikimodoka barakigusaba ukibwiriza ukajyayo ubu rero abantu baguze imodoka bayitunze niyo waba utarayitunze humura uraza kumva urugero urugumva cyangwa warigeze kubyumva cyangwa se wenda reka tuvuge ko udafite imodoka hari ikindi kintu afite ahereza agaciro kuruta ibindi byose n'iyi telefone ugasanga rwose ntushaka kuyikoresha idafite poshete ukimara kuyigura uhita ushaka screen protector poshete ariko umuntu yajya gukora imibonano mpuzabitsina akiyibagirwa yibuke kwiporoteja akagendera aho ngaho kwiporoteja kwiza muri ibyo ngibyo byo kujya mu by'imibonano mpuzabitsina yaravuze ubundi bakunda kuvuga ngo bakoreshe ngo udukingirizo ngewe simbyemera cyane buriya nemera yuko kwifata kurekana n'ibyo ngibyo ukagenda inzira imwe watsindwa se gutsindwa buriya iyo ufashe ngo mfite option nomero 1 mfite option number 1 mfite option number 2 ubwo nyine uba wanahaye na priority na yindi ya kabiri kabaye buri byiza ureba umuhanda umwe ukerekeza umuhanda umwe ukareka gutekereza ko hari ahandi uri buze kudeviya kuko kenshi iyo deviya ugwa mu makosa tukagaruke kuri kiriya kibazo warumbajije indwara zivahe dukumire indwara zivahe indwara ziterwa n'iki abahanga bagaragaza yuko indwara umuntu arwara ikigero kinini cyangwa se pourcentage nini y'izo ndwara zikomoka ku byo turya nk'isahani ku munwa binyura indwara zose hafi ya zose 100% hafi y'100% zinyura hano mu kanwa zinjira muri wowe nyinshi zitwataka reba intoki zawe inshuro zigukora ku mazuru zikora ku munwa zikora ku matwi zikora ku wundi muntu cyangwa zikora ku nzugi zitandukanye ariko wibuke ko iyo ukoze hariya ntiwibuka ngo ukarabe intoki ibyorezo iyo bije niho tujya twibuka gukaraba intoki n'isabune
hari n'abajya muri tuwarete mu bwiherero bakibagirwa gukaraba. Ibyo bintu rero turabireka kubivuga, kandi ariyo soko y'indwara. Ushaka kugira umuryango muzima nk'uko wari wabivuze, umuryango utera imbere, ugomba kubanza kwitekerezaho, gutekereza ku bawe aho mu muryango, ukabarinda indwara. Kwirinda indwara rero kwiza ni ukubanza kwireba wowe ubwawe, ukavuga uti iki gikoresho mfite ngenderamo, igikoresho mfite ngenderamo, igikoresho mfite ngenderamo n'uyu mubiri. Rero udafite umubiri, igikoresho mfite ngenderamo kigizwe n'aya maboko abiri, gifite aya mapine bita amaguru, ko byose bihura n'uburwayi kandi mu buryo bworoshye, mbirinde gute? Reka duhere ku byo kurya. Hari ibintu bisanzwe tuzi ko ari bibi, amasukari. Reka nkubwire ikintu cya mbere kibi. Abantu banywa agatabi murabizi, uzi ingaruka z'itabi, yewe banazikwandikiraho, kandi rwose bigira ingaruka mbi cyane ku mubiri, yaba ari uw'umugore, yaba ari uw'umugabo, yaba ari uw'umwana, yaba ari uw'umusore. Wanywereye itabi mu ruhame ugatuma n'abandi bafata kuri uwo mwotsi, uri umwicanyi. Amusore kubivuga gutyo urahemutse, kubera yuko ubushakashatsi bugaragaza yuko wowe uri kurinywa, ufashe kuri ka kotsa kuri ku ruhande, niwe ryangiza kurusha wowe ubwawe urifashe ako kanya. Ni ukuvuga ubuhemutse. Ndabikunda rero ko iwacu mu Rwanda ibyo byacitse kera. Nta n'umuntu ushobora gupfa kubona ari kunywa itabi. Buriya hari isura y'umuntu uzi uri kunywa itabi, baze kumbwira mu gihe cyawe urasanga ntawe wibuka. Byaracitse. Ariko no muri bihugu ngo biteye imbere, abantu baraza bagakora umurongo bateza amabisi, ukabona umuntu ari gutumura itabi. Navugaga itabi si ryiza, ririca, rirangiza, ryangiza ibihaha byawe, rigutera amakanseri. Navugaga alukoro nyinshi irangiza, irasenya, ni ukuvuga yangiza umubiri wawe, yangiza umwijima wawe, kandi ntusimburwa. Ejo ibirenge bikabyimba, ukananirwa kuva mu rugo. Tujye tunywa mu rugero gake gashoboka, cyangwa ukihorera kumara inyota. Ariko niba mvuze ngo ukihorere, wijya mu masukari. Dore iyo bavuze ngo mwe kunywa alukoro, muhita mujya kunywa isukari, mushaka amaji. Ibyo bintu nabyo uko bizamura niko biba bibi. Ejo amadiyabete, urabona umuntu wese, umuntu wese buriya agira serire cancereuse. Umuntu wese agira serire, ibyo bita serire cancereuse, ubwo ni serire zitera kanseri, kandi dutera kanseri. Nabari ko tubyita sinzi ukuntu mu Kinyarwanda twibutsa abantu ko tutari abascientifique cyane, ni ibintu nyine tugenda twiga cyangwa se tugiraho experience. Ariko buriya ngo isukari igaburira bene ayo maserire, so rero byaba byiza tugiye tugabanya no kurya isukari. Mu magambo makeya twa turi kuvuga ku byo kurya. Reba, rinda neza ibyo urya, menya uko ubihitamo, menya uko ubikorera isuku mbere yo kubirya, hanyuma umenye n'uburyo ubiryamo n'igihe ubirira, amasaha yo kuriraho, hanyuma umenye n'ibyo unywa, kubera yuko niyo soko y'indwara nyinshi zinjira mu mubiri wawe. Ibuka gufata uwo mubiri wawe, ibuka icyo gikoresho ukoresha mu buzima bwawe bwa buri munsi ari wo mubiri wawe, ukoreshe siporo. Barabikubwira, siporo si ukwiruka gusa, si uguterura ibyuma, abandi baterura ibyuma, hari n'ababiterura nabi nabo bakarwara. Ikorere n'urugendo, kuri urugendo rwa buri munsi ruhoraho mu masaha amwe, ubundi uraba ukoresha umubiri wawe neza. Ako se buriya umuntu ugenda n'amaguru inshuro nyinshi, ngiye buriya nagendaga n'amaguru cyane, rero buriya umuntu ugenda n'amaguru inshuro nyinshi ntakeneye gukora siporo. Ngewe sinzi niba navuga ngo ntakeneye kuyikora, ariko aba yayikoze. Nk'umuntu wo mu cyaro ahita akubwira ati shaka kunurirwa ngenda amaguru, mu by'ukuri aba yayikoze. Se buriya siporo kuyikora utabizi kuri kuyikora ntabwo numva igira umusaruro. Ariko igihe washyize ubwonko bwawe ukavuga uti ndi gukora siporo, ubu uzi ko biri bugire n'ikintu cyiza biri kugire ku mubiri wawe. Ntabwo ari umubiri gusa ubikora, haba hari connection ya mind. Ubwonko buri kukubwira ko uri gukora siporo, uri kugira neza umubiri wawe, no kubona wahinduye imyenda yako. Nibyo tandukaniro. Umuntu uri guhinga gusa ntabwo abazi ko ari muri siporo. Rwose abantu bahinga, abantu bagenza amaguru, namwe siporo irabareba, kugira ngo tubashe kurwanya
kurwanya Fata indwara akanya zo ko mu kuyikora. zabukuru. Yego. Ntabwo bivuze ko kurya neza uko bikwiriye cyangwa se ko umuntu yakora siporo birwanya indwara zose completely, hari n'iziza tutazigizemo uruhare, ariko icyiza kora ibyo ushoboye bizakurinda ukwicuza, uzavuga uti ntako ntagize. hari akantu rero aho ngaho abantu bajya bakunda kuzanamo bakavuga ati abakire nibo barya ibintu bibatera uburwayi, tigeze nahurira he ariko mu by'ukuri mu isahani y'ibiryo byawe ubundi baravuga ngo uko byagenda kose iyo uyifata igice cya kabiri cyangwa icya kabiri cyayo kikaba kiriho ibyo twakita imboga, ibindi byose ntacyo bitwaye, ariko igice cyose cy'isahani yawe kiriho imboga uba wariye neza, mu magambo makeya. Hanyuma rero tukiri kuvuga kuri ibyo, aho indwara ziva, uko umuntu atita ku mubiri we, wibuka kwishyura assurance. Ntushobora kugura imodoka ngo uyishyiremo urufunguzo yatse uyigendeshe moto yawe utayiguriye assurance. Wowe ubigenza ute ku mubiri wawe, uwitaho gute? Ese ujya ufata amafaranga ukawishyurira kugira ngo ujye kuwuvuza? Kangahe mu mwaka ujya kwivuza utarembye ngo byibura ujye kureba uvuga uti reka nkoreshe controle nk'uko ujya gukoresha controle ya kiriya kinyabiziga cyawe? Rero bitekerezeho neza, iyiteho, ita kuri uwo mubiri wawe kuko niwe ukubashisha kugera no kuri ibyo ngibyo byose ufite. Rero icyo nashaka kubihurizaho, nashaka kuvuga yuko ingaruka mbi zose ziza ku mubiri wawe ziradindiza, zidindiza wowe ubwawe, zidindiza abo wari ufitiye umumaro, zidindiza umuryango wawe, zica ibyerekezo byawe. Nta muntu mubi, nta muntu uriho nabi, murambabarira, uriho nabi ubabaye nk'umuntu urwaye. Burya iyo warwaye uravuga uti harya kuba ndi muzima bimera gute? Ese birababaza cyane, birasenya, birangiza. Tugerageze twibuke ko tugomba kwita ku mibiri yacu, hanyuma bityo bizajya bidufasha gutera n'intambwe no kugera ku ntego tuba twihaye mu miryango yacu. Wabonye uburyo hari irindi kosa rikomeye abana b'abantu dukora, ugasanga umubiri wawe utanzeho igitambo, uri gukorera amafaranga, urajya mu kazi buri munsi nta karuhuko ugira. Ni byiza ntabwo ari bibi, ariko rimwe na rimwe ugasanga ntiwabonye umwanya wo kwita kuri ya mirire yawe, umenye uti ndi burya iki, ndi businzira amasaha angahe, ndi buruhuke gute, do ibintu nk'ibyo ngibyo ukabyirengagiza, warangiza ukarunda ayo mafaranga, ariko wagera mu gihe cy'izabukuru, mu gihe Imana igutije ubuzima cyangwa se iguhaye kurama, ugasanga ya mafaranga n'ubundi yakoresheje mu kwivuza, ariko kandi bikarenga ntakugarurire n'ubuzima wayatanzeho igitambo. So rero mu buzima bwacu bwa buri munsi, kugira ngo tubashe kubaho kandi turiho hano ku kubaho tebotoke nk'inkingi y'umuryango, turagushishikariza gukora ariko wiyibuka, wikwitangaho igitambo, jya ugira balance. Nibyo ntabwo ntinda, ngiye gutangaho urugero rutoya kugira ngo abantu babyumve. Wari uvuze ku ijambo ryo kuruhuka, gufata igihe cyo kuruhura umubiri wawe ngo ugubwe neza, wiyumve neza, wongere wisubire. Buri iyo uryamye umubiri wawe urongera ukisubira, mu gitondo ukabyuka wari urwaye umutwe ugasanga wakiza, wumvaga amavunane ugasanga wakiza, umubiri nijoro urisubira. Umubiri w'umuntu uremye ku buryo wisubira. Ruhura umubiri wawe mu gihe wumva unaniwe, kandi kora ku buryo ubasha kuruhuka. Ngiye gutanga urugero rw'umwarimu wigeze kutwigisha kera, yigishije muri kaminuza i Butare. Nuko umwarimu ndibuka ko yari umukongomani, ndamwibuka n'isura mpita mubona yari umu ADPR. Hari Butare muri kaminuza, ariko uwo mwarimu ngira ngo yaje yigishije ko hadutse universite nyinshi kuzigishamo, bakava nk'Ibutare bakajya kwigisha Rwamagana, akava Rwamagana akagaruka Ibutare, akava Ibutare akajya ku Gisenyi. Numva uwo mugabo hari igihe yari ari kwigisha, ari promotion twari tubangikanye, agwa hasi ari kuri tabura ari kwigisha, aguye hasi, bagira ngo ahari bari bumuterura bamujyane kwa muganga agaruke, ariko umugabo yahise yigendera kubera umunaniro. Ni ukuvuga ngo ni igikoresho kinanirwa iki ngiki. Umubiri ni igikoresho kinanirwa, jya wibuka kuwuruhura. Ejo ibyo uri kwirukaho
bitakuviramo kubura ubuzima bwawe. Nicyo nashaka. Imodoka yawe ibara ibirometeraje. Kilometeraje. Ariko twebwe ntago dufite iyo tekinoloji twereka ko dukeneye cyangwa se ko twagenze cyane cyangwa ko twarushye cyane, ni twebwe bo kwibera amaso. So rero shuti bakunzi, ntago twakwita ku by'urukundo ngo twite ku bintu byinshi bitandukanye, amahoro, umunezero, ngo turwane no gukiranuka no gusenga, hanyuma ngo uyu mubiri nawo tuwibagirwe, kuko igihe cyose roho itari mu mubiri nta kindi kintu bishoboye gukora. Igihe cyose twavuye mu mubiri nta kundi bigenda, nyine biba birangiye. So munyemerere rero dutekereze, duhindura imyumvire, maze tubeho turiho kandi tubere n'abandi ab'umumaro. Tuzirikana ko nta mana ari nta buzima. Imana niduhereza imbaraga zo gushobora ibi byose turimo tuvuga. Twite ku mibiri yacu, tuyikunde, kuko nacyo ni kimwe mu gikoresho dufite kandi kibanze kiruta ibindi byose. Bitabaye ibyo ngibyo, roho yawe izawuvamo yigendere, usige iby'iyisi byose wirirwa uvunikira. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, nyemerera ube muri bamwe bagize uyu muryango, ukande kuri subscribe cyangwa se ahanditse sabone. Nurangiza utanga uruhare rwawe kuri iki kiganiro, wandika muri comment, wigira ubugugu, duhereza ibyo wifitemo. Hanyuma kandi ukande no kukazogera, ujye wakira message igihe ntabonye umwanya wo kukwibutsa muri inbox yawe. Amedite échanger. Bye.